Hello guys, mbese mute ku Mutoni TV. Ndabakunda cyane, ndagushimira ko subscribe, share na comment. Guys, ndabakunda cyane. Abantu bakoze abantu baje twakora massage, abantu bakoze subscribe, mwese. I love you so much. Ndabakunda pe. So guys, rero nuvuga ngo mwari mwarambuze, ntabwo nari mpari, niyo mwarambuze cyane na mutarambuze. Nari ndi muri Congo, naragiye muri Congo nyine yo gusura abantu. Naje, nari maze icyumweru kimwe, ariko nagiye maze gutora. Ndabakunda cyane rero, nk'uko mubizi, ndabakunda. Guys, tugiye gutangira twibaze impamvu hari abadamu barongora bari gutera akabariro bakanya, bakituma. Ni ukubera iki? Ni ukubera iki? Ubundi kujya kurongora n'ubundi usibye no ku mugore kujya kurongora uhaze ni bibi, cyangwa se kujya kurongorwa wariye wafitije ni bibi. Niba uzi ko ugiye kurongorwa ugomba kurya duke, ahubwo waba ushoje birangiye ukabona ukarya nijoro. Ubundi kirazira kurya ibintu byinshi. Hari abagore rero batimenya, ugasanga nyine yigirira apeti, akunda kurya cyane. Noneho kwa kurya ugasanga nyine ararongowe arituye. Ariko nanone ushobora kwibaza uti se umugabo wanjye afite inkuru zingana iki, urugero rwayo rungana iki, rungana iki niyo iri bugere kure? Icyo nacyo ni ikindi kibazo. Ikindi, ararongo umwanya ungana iki? Umwanya ungana iki? Ireshya ite no kurya? Ibyo ni uko ari bitatu ngira ngo nibyo bishobora gutuma umugore yituma mu gihe ari gutera akabariro. Rero nimba uzi neza ko ukunda kurya, ukunda kwigirira apeti, uzajye ugereranya urye ariko mu gihe cya gihe kitari icyo gutera akabariro. Tuvuge urugero, wenda ubungubu wenda nkarya ku manywa, maze kurya ku manywa umugabo wanjye wenda turaza kubikora nijoro saa yine cyangwa saa sita z'ijoro. Icyo gihe iyo uriye ku manywa ushobora guhita nimugoroba ahubwo wirira imbuto cyangwa se ukanywa, cyangwa ukagira ute ukanywa. Kandi nanone niyo wariye ukashakisha uburyo bwose, niyo wariye ku manywa unywa amazi menshi cyangwa se imbuto nyinshi, ku buryo bya byo kurya wariye uza kuza kujya kuri wese kubyituma, hanyuma noneho amasaha yo kujya gutera akabariro ugatere wakarabye wavuye no kuri wese, nyine ibintu byose byarangiye. Kirazira kujya gutera akabariro ushaka kujya kuri wese, kuko iyo ushaka no kujya kuri wese ntabwo ushobora kuzana amavangingo, ntabwo ushobora kunyara ushaka kujya kuri wese. Ntibishoboka, ni ibintu bitajya bishoboka. Uzabigerageze murebe. Iyo ushaka kujya kuri wese ntabwo ushobora kuzana amavangingo. Wa wundi rero wituma, hari igihe yagiye kuzana amavangingo agahita yituma kubera ko yahaze. Ikindi, ntabwo yabanje kujya kwituma, ntabwo yabanje kujya kwihagarika. Hari n'abatubura noneho ugasanga yihagaritse inkari zisanzwe, nubwo ngo ni guna amazi ngo ni amavangingo. Mwa bantu mwe, ibintu byo kurya ugiye kujya gutera akabariro ni bibi cyane. Rya duke cyangwa se urya imbuto, unywa amazi menshi cyangwa se unywa amata. Hari abagabo rero nabo bameze uko, ugasanga ararongo ahise ananirwa kubera ko inda yamurushije imbaraga, afite inda nini cyane, nyine inda yabaye nini, yariye yahaze yafigije kandi agiye gutera akabariro. Naho azasanga yabize icyuya, yarushye, ari kumva imisonga. Nubwo uzi ko ushobora no kujya gukora ako kabariro ukumva imisonga iragufashe kubera wahaze cyane. Ntabwo ari byiza rero kujya kungurana wariye wahaze, ahubwo mwabikoresha mwasoje. Niyo mpamvu bavuga ngo umugore mwiza ahorana utuntu two guha umugabo umusego, utuntu two kurya, utuntu two kunywa, akaba turi aho hafi nyine umugabo yari uzi kudukoresha iyo amaze igikorwa.
n'umugore ashobora kudufata ngo mwese nyine murumva niba biteguye umugabo nawe biri ngombwa nawe wabitegura nawe ibyo uzi gukoresha musoje ariko ntago ari byiza kurya ugiye gutera akabariro ikindi ntago ari byiza ko umuntu niba afite nini ashobora kubirangiza yose agomba kugabanya niba yizeye ko afite nini cyane ashobora guhereza ntuya noneho biracyagiye igihe uyu munsi abyumva yashaka yose ukabona ukayimuhereza ariko iyo ari nini mu bunini bwayo nawe urabizi ko ari nini ugiye kuyohereza yuko yose uko yakabaye ishobora kwangiza ntawamenya cyangwa se igatuma asanga nanone harangaye hari inyuma ugasanga harangiye kuko hari abakobwa benshi n'abadamu usanga abagabo babo barya inyuma cyane cyane nyine nko mu bihugu byo hanze nko muri Tanzania uwo muco ngo ubayo wo gutera akinyuma ugasanga nyine abagore benshi baho niho baragakunda nyine hari inyuma aho bitumira ugasanga niho batanga noneho ushobora kugira gutyo rero ugasanga umudamu nyine akubitanye n'umugabo wenda ashatse umugabo barabanye afite nini noneho no kuba inyuma ye inyuma hararangaye harutangira afite ugasanga aritumye rero hari impamvu nyinshi zishobora gutuma umugore yituma ari gutera akabariro harimo kuba ahaze cyane ari gutera akabariro ahaze ari na bibi cyane hakaba n'ubwo wenda umugabo we afite nini cyane ku buryo y'umweru ni yose nabyo ni bibi ikindi cya gatatu no kuba atinda kurangiza ikindi cya kane no kuba wenda umugore yarigeze gutanga akinyuma kandi nko mu kibuno n'inyuma wenda baranyujijemo impuzanyo baramurongoye mu kibuno ibyo nabyo bishobora gutuma nta feri agira mu kibuno bigatuma yituma mu gihe bari gutera akabariro so rero bikaba bibi cyane ikintu cya mbere bagomba kwirinda ni ukwirinda kurya mu gihe ugiye gutera akabariro kurya byinshi aho kugira ngo urye ahubwo wanywa kunywa kandi nabwo kunywa ako kanya ntabwo ari byiza nywa wenda hasigaye habura iminota 30 wenda ngo ugiye gukorwa ariko kunywa byinshi nabyo ntabwo ari byiza mvuga ngo inda yawe wahagombye kuba nta kintu kirimo harimo utuntu dukeya turi bukubuze turi bubabangamire none sibaze nk'umugabo wawe umuntu gutera akabariro ukaba uraboneye uritumye ubusa azakugirira peterite azongera ngo idesantima ivuye ntabwo itazakugirira azumva nyine iseseme nyine nawe urabyumva iseseme usibye no kuvuga ngo kwituma hari n'abarongorwa ugasanga bari gusura akenshi gusura byo biterwa n'umugore iyo yabyaye nyine ntabone ikimufata mu nda sinzi niba ibyo bintu mubizi hari ukuntu umugore abyara akabura neza akabura ibyo kurya akabura ibyo ashyira mu nda noneho umuntu akamuha ikirangare ku buryo agenda niyo aba atari gutera akabariro niyo ari kugenda agenda ari gusuragura ahantu hose inzira yose rero ni ukuvuga ngo iriya misozi biterwa n'uburyo aba yarabyaye ntarye cyangwa ntanywe mbese ntabone ibimufata ntabone ibyo bamuha mu nda niyo uzasanga ari gusuragura mu nda nta kintu kirimo nyine haba hararangaye rero biba byiza nanone ku muntu ufite umubyeyi cyangwa se umuntu wenda ufite umuntu wabyaye kumwitaho niba abyaye ako kanya mwiteho rwose mwiteho arye anywe yuzure urumva bizamurinda biriya byo gusuragura ahantu hose rwose kuko ibyo bintu uko ari biri kwituma no gusura rwose ku muntu w'umumama ku muntu w'umugore ari gutera akabariro ariko n'umugabo ni ibintu bimwe biteye ipfunwe pe ni ibintu biteye ipfunwe nawe wamwara noneho ibibazo hari n'ababikorera mu nzira niyo abyaye ikabura ikintu nyine afata agenda asuragura inzira yose ugasanga abantu bari kumwinuba noneho ibaze mu buriri no gutera akabariro wenda uri gusuhura wenda uri kwimenyaho urumva ibyo byose ni ibintu bigayitse rero ngomba nawe kwitaho ariko ni ukuvuga ngo muri abantu bakuru umuntu ajya gushaka ari mukuru ntabwo wavuga ngo ntabwo ubizi urirya ugahabwa ukanywa ngo uhaga ukagura ivutu uzi neza ko ugiye gukora ariho ahantu hava ubunebwe umugore ugasanga yaragiye arabyibuha noneho wamubwiye ati gutya aka atereka reka ndumva ninaniriwe atangiye kubyibuha nyine kubera yahaze cyane arumva kandi ntabwo waba wahaze cyane ngo umukenyere n'imibonano ntabwo bibaho hari ibintu byinshi bari kuzitira nyine wumva nta mahoro ufite ese iyo uhaze cyane wumva ufite amahoro ugomba kurya bikeya ukaringanira ntunanuke ntubyibuhe ukaba umuwayene igifu cyawe ugomba kugikontorora ukaba umuwayene ntubyibuhe
ntunanuka cyangwa se ushaka kunanuka ukaruha kugira ngo ubyibuhe cyane wananuka cyane ntabwo kubyibuha cyane bibereye ntabwo bituma nyine imibonano bibiha niba ushaka akaposisiyo runaka ugasanga mugenzi wawe ntabwo akaguhaye kubera ko arabyibushye kubera ko yahaze kandi turabizi neza ko umuntu ugira apeti akarya cyane ari nako umuganisha mu kubyibuha niba uko ukugenda usonza buri munota buri segonda icyo gihe buriya witaye kuri iyo apeti ufite kuri iyo nzara ufite birangira neza wagize gute wabyibushye noneho gute akabariro bikanga so rero nk'abantu mwe mwiyiteho na biriya nabyo ni ukwiyitaho kubera ko abagabo turabizi neza bakunda isuku abagabo bakunda isuku nta kuntu zituma mu buriri gutera akabariro cyangwa usuragura ibisuzi bikunuka ngo abure kukwinuba ntabwo bibaho mugerageze mwiyiteho ikindi tugiye kuvuga kuri bariya batipe bariya bahungu usanga umuhungu ashaka kwemeza umugore cyangwa se umugabo ashaka kwemeza umugore umugore arabyaye hacamo umutwe w'umwana hanyuma wowe ushatse kumwemeza nyine kumva ko ugiye kumwemeza urumva intuza yawe ari nini kurenza umutwe w'umwana ntabwo bibaho ntabwo bishoboka wowe kora ibyo ukora ku mbaraga zawe nkeya hari n'abajya kwigira ugasanga avuze ngo bibiri ngo njya hejuru ngo ndumva ngo ngiye nkunda ngo ngiye ugiye hejuru ubwo yananiwe wakoresha imbaraga zawe nkeshoye uzifite ko ntawe uri bugufunge nta muntu uri bukubite ngo wananiwe uri kwirukanswa n'iki uri kurushwa n'iki nimba ari iyo ngiyo wari ushoboye niyo wikwirirwa wigora ngo kwihatiriza bigeraho neza n'uvuga ngo ntajye hejuru nakugejeje gukunda ko hejuru kandi kora ngo wananiwe ushaka ko akwakira rero wowe kora ko ushoboye sibyo ikindi nta muntu waba wagiye kwemeza umugore wabyaye kubera ko umugore wabyaye cyangwa se umuntu uzimenyereye aritakishwa ukagira ngo ari gutaka kumbe wenda ari kuryoherwa noneho ibaze nk'umuhungu waguhaye amafaranga umuhungu yahaye umugore amafaranga umugore ari kwitakisha gutyo umugabo nawe ari gukoresha imbaraga zingana gutyo noneho warangiza ukanamwishyura wowe nubona ari gutaka kubera ari kwitakisha uzajya urangizeho urangize ibyo urangiza bikomeze nawe nashaka kugira ngo nawe bihwaniremo nawe akwishyure nashaka kugira ngo nyine yumva nawe akomeze kumva ibyishimo akwishyure nawe ubundi kuki mutishyurana nimba aguhaye akaguha n'amafaranga ye akayaguha wowe kubera icyo wumva niba ushaka kuryoherwa utamuha amafaranga none se amafaranga yawe arayacura arayakora wowe se ntabwo wayamuha arega ibintu nimugirirane so guys muri kongo urabona habona ibintu byinshi bigiye bitandukanye ni byinshi pe bivuze ntabwo nabona uko mbirangiza ni byinshi cyane ariko nyine hari aho hariyo abanyarwanda hariyo abakongomani nkatwe twese nyine twavukiye muri kongo urumva nyine hariyo abantu benshi bagiye batandukanye niyo mpamvu rero abantu bagira gutyo bakabigura nk'ubu watingiyeyo kubera ko ku gitsina gore ntabwo bigora cyane kwambuka kujyayo ntabwo bigora cyane ugenda utanga uturuswa iyo mu bakongomani ukagerayo ariko utazi inzira bashobora no gukurira mu nzu utazi inzira zaho ushobora kuyoba ushobora kuyoba ni ukujya ubizi cyangwa ujyanye n'umuntu uhazi nkaho twagiye turi batatu najyanye n'umudamu n'umugabo nanjye wa gatatu turagenda tujya muri za masosiyo ngiyo ariko ndababwiye ngo ni ruswa amadorari icumi amadorari abiri amadorari atanu iyo waba ufite ibyangombwa kajana bingana iki ushabyanga byakuru ntabwo ushobora kugera udatanze amafaranga nk'ibi nabaho urayatanga da ntabwo hameze nk'inaha mu rwanda siko badatanga ruswa mu rwanda ni heza reka nta hantu hameze nko mu rwanda na hamwe niba unatekereza ngo wenda ngo amerika ntibita mu rwanda buri ntama nta hantu na hamwe haruta mu rwanda ntibishoboka u rwanda rurayoboye we ndabakunda cyane rero hanyuma ikindi tugiye kuvugaho tugiye kuba ku mudamu wampaye intuza ye yambwiye ukuntu ibibazo yahuye nabyo umugore yashakanye n'umugabo baza kubyara abana babiri bamaze kubyara abana babiri noneho umugabo ahura n'ikibazo cy'isukari nyinshi mu mubiri hanyuma gutera akabariro biranga
biranga umugabo aza kuzajya no hanze ageze hanze noneho umugore ari umugore yarasigaye mu gihugu hanyuma noneho aza guhura n'umusore barakundana bashiduka bari kujya gukora imibonano muri uko gukora imibonano rero umugabo we yageze aho bose we n'umuhungu baza kwiyumvanamo barakundana ku buryo batari bashoboye kuba babigira gute babihisha ahantu hose arasigaye babizi mu nshuti famiye y'umuhungu bose barabizi noneho umuhungu arasigaza akirarira mu rugo kuri uwo mugore bakanywa amayoga nyine bakenjoyinga urumva ameze nk'umugabo ari umugabo wasigaye ku rugo hanyuma noneho wa muhungu umuhungu ni umusinzi cyane ku rwego rwo hejuru n'umusinzi arasinda ariko mu gusinda kwe ajyana n'uwo mugore basigaye bajyana umugore ashidutse nawe asigaye anywa inzoga ku rwego rushimisha kandi atarazimaho kuko bari abasilamu none umugore aravuga ati umugabo wanjye nta kintu kimwe yanyimye umugabo wanjye yampaye buri kimwe cyose umugabo wanjye yanguriye imodoka anyandikaho inzu nyine aranyubakishiriza inzu inzu ayinyandikaho imodoka ayinyandikaho n'akazi yari yarampaye bizinesi byageze aho biranga byanze ariko ampemba ku kwezi buri kwezi ndahembwa ati none mungire inama umugabo wanjye ko ari hanze akaba afite n'icyo kibazo cy'isukari cyo kurwara isukari bya diyabete ubu kuko naza nzahera nzamuhindukire kuko uwo muhungu afite gahunda yo kuba yabana n'uriya mudamu uwo mudamu afite gahunda yo kubana none umugore avuga ati nzabihera he mbwira umugabo ko nakunda umusore nkamubwira nti wa mugabo rero rwose sigara ntabwo ntigukunze kandi umugabo we ntiyigeze amukubita ntiyigeze amutuka nta kintu na kimwe kibi yigeze amukorera kibaho na kimwe uwo muhungu ngo afite ingeso nyinshi nubwo amukunda umugore yageze aho neza no kwitangira biranga noneho kubera imico y'umuhungu mibi umugore akarakara akavuga arakaye baba bagiye kunywa umuhungu agasiga uwo mugore n'abashuti be b'uwo muhungu kuri tebo bari kunywa noneho umuhungu agahita ajya gusambana muri bose hamwe n'umukobwa yagaruka noneho akaza asaba imbabazi yasaba imbabazi akamubabarira umugore avuga ati mu buhungu ntabwo ari ingeso yo kunywa gusa atahubwo ni n'umusambanyi ati ikindi umugabo wanjye nubwo yampaye inzu akampa imodoka akampa n'iyo bizinesi nubwo byanze atari ko umuhungu we ikinama rwose ni inzoga gusa na burosheti ati hari n'igihe tugera mu kabari wenda turi kumwe no kurya amafaranga akamushirana akabari njye wishyura fagitire ati umugabo wanjye ampemba ku kwezi umugabo we amuhemba ku kwezi kandi umugore ari mu rugo ibyo bintu abagabo hari nk'abagabo babikora b'imfura umugabo akaba azi ko umugore ari mu rugo akavuga ati umugore wanjye nubwo ari mu rugo yirirwa mu rugo ariko aderera abana abafata neza kandi akora akazi neza mu rugo rwose aranangaburira agaha agaciro umugore we n'ako kazi ko mu rugo akora akaba yamugenera umushahara hari abagabo b'imfura rwose bameze gutyo imana izajyaho umugisha akavuga ati umugore wanjye rwose nubwo njye nirwa mpagasiyo ngiyo ariko umugore wanjye nawe njye ntabwo yirirwa yicaye hari utuntu akora mu rugo nubwo abagore batajya basiba kurengwa uwo ni umurengwe w'uwo mugore uko njye ndi kubyumva nk'abantu umwe hari abagore barengwa nabi umugore ukamukorera buri kimwe cyose yaraje ari inkirabuheri nta kintu kimwe afite akaza ukamwitaho ukamuha buri kimwe cyose urumva ukamuha buri kimwe cyose ukamuha inzu ukamuha imodoka ukamuha umushahara ku kwezi warangiza ntunamutuke ntunamukubite urumva iyo amaze kurengwa bya bintu byose umukorera arahindukira akajya kubikorera umuhungu agahungu ko muri karitsiye cyangwa se agahungu nyine bwa bundi bwigira ubupfubuzi buri aho budafite n'icyo bumara ari bo babandi nanone usanga abahungu neza batunzwe n'abagore abo bahungu buriya koko bataniye n'abahungu bapfuye abahungu ni bazima umuhungu atungwa n'umugore gute mu ngingo rwose ari guca inzara mu ngingo rwose ngo inzu ngo nabuze ayo kwishyura inzu ngo bayisohoramo urumva ngo ubungubu bayisohoyemo inzu ngo ikindi
ngo nashaka amafaranga ngo mere ngo narwaye utuntu nk'utwo yize sirekingi wabaye nk'umugore wabaye nk'umukobwa abo bahungu barahari abo bahungu bariho abo bahungu manange bameze nk'abapfuye bahagaze kuko ntago wambwira umuhungu muzima kwirirwa asabiriza umugore ngo nuko ngo murushe imyaka nyine ngo umuhungu nawe aracyari muto umugore ngo nuko ari mukuru umuhungu yigize umucuruzi ugasanga umugore yirirwa nyine ahereza umuhungu amafaranga ahereza umuhungu amafaranga umuhungu ari kubitura ibibazo nyine umuhungu nawe ameze nk'umukobwa yigize nk'umukobwa w'isirimu kandi nta n'umukobwa ukimeze gutyo umukobwa arakora ariko abahungu ubundi bashaka gukora bashaka kuvunika abahungu bashaka kugira ngo barye amafaranga ngo y'abagore ngo wampaye umugore ngo imyaka nka 45 cyangwa 70 cyangwa 45 kuzamura ni wo mushinga ubonye ugomba gufata ukajya kujya wirirwa upfubura abagore n'abakecuru ukaguha amafaranga ibyo bintu ntabwo bizaguhira muvane amaboko mu mifuka mukore mbere cyo gutera abantu umujinya gahise dukora massage rero dukora massage bwoko bwose ukeneye imodoka ukeneye ikibanza ukeneye inzu nimero yacu ni 0817 8126 nimero yongeye